Yeriye mfite ibibazo bibiri. Iki cyifuzo cya mbere ni uko mwadufasha hano ubutaha tukazongera kuhabakirira byibuze hari stade. Nibyo hari ikibazo cya stade twagombaga kubaka. Ari nyirango hari stade twasezeranije ariko Muhanga na Nyanza. Ruhango ntirimo ubwo. Nibishoboka kubaka urumva nyine aho twabisezeranije kera ntibirahajya ubwo urumva kwaha. Ariko tuzashaka uburyo twagira stade nibura dushobora kutagira stade muri ubu karere. Ariko dushobora kugira stade zifite uko zimeze uturere twazifatanya ku buryo abegeranye bashobora gukoresha izo stade neza. Ariko ikibazo cyo ndacyumva binyibukije gusa icyo kibazo kindi cy'uko ari stade twasezeranije tutubatse ubwo ariko na Ruhango turaza kuyongeraho. Ikindi kibazo kimwe mfite ni ikibazo kijyanye n'abamotari muri rusange. Ndi umumotari. Abamotari sinzi nimba mujya mubibona, twumva twebwe dukora hano mu Ruhango ariko twumva za Kigali aho ngaho ngo bigaragambya, ariko imigaragambyo tuzi ko itemewe. Ibyo byose nkeka ko bababuze kugira ngo babashe kukibabwira. Icyo kibazo cyatumye abantu bigaragambya naracyumvise. Njyewe ndakivuga nk'umwihariko nkanjye uko mbizi nk'umuntu ukora umwuga. Twihutishiriza nawe. Dufite ikibazo cya asiranse ihenze cyane ku buryo moto yanjye nyishyura asiranse y'165,000. Tukwishyura ibintu bitandukanye, autorisation, ipatante, umusoro ku nyungu, tukishyura byinshi ku buryo utabasha kuba wabasha no kugura umwenda cyangwa urihira umwana mu ishuri. Turabasaba kugira ngo ikibazo cyacu kibi cyanyu mu kidukurikirane. Ndabyumva. Ni icyo ngicyo. Ndabidufasha. Murakoze nyakubahwa perezida. Yes. Minisita wa Minisita wa Transport arahari, wa Infrastructure. Icyo kibazo wakivugaho iki mu magambo make ariko tugishakire n'umuti nacyo. Murakoze Excellency. Icyo kibazo avuze koko nicyo, ariko inzego zirimo ziragikurikirana ku buryo twamwizeza ko mu gihe gito cyane, yaba Minefra, yaba Beneri, yaba Minikofine, hari za proposal z'amasoko. Ariko kuki zo nzego zitagira aho zihurira ngo zorohereze abantu? Your Excellency, mu gihe kitarenze amezi abiri kiraba cyakemutse. Icyo kibazo rwose nanjye ndagishyiramo uruhare rwanjye, turaza kugikemura. Nta mpamvu bose egera mikoro. Ikintu cyari gitumye mpagarara hano ni ukubashimira kubera ko mubashije kucyumva. Twararenganye rwose, nyakubahwa muzakurikirane kw'iki kibazo babashije kugikemura kuko twaragowe.